Akina umupira tumubone. Kwirirwa duteza umutwe, yirirwa turyanisha hano mu kibuga, nareke kuduteranya. Nkajya bazi ngiki, njya mu ntara nkajya hehe? Abafana ba APR bose barayikunda, twe tuzi ko dushize amarira, ariko akomeje kwiyongera kubera umutoza. Umutoza ntajya ibyo asimbuza, ntazi abakinnyi akinisha. Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ni ijagi tuzayiva. Urumva ari iki cyakorwa? Ikintu cyakorwa, namenya abakinnyi akinisha, niba bimunaniye yigendere, bazane umutoza ushoboye. Nk'ubu nta rutahizamu tugira. Rutahizamu ngo ni Mbawoma. Mbawoma uriya yakinnye he? Niba Barafinda yavunitse, nibashaka undi umuswa. Umutoza yarwaye mu mutwe, ntazi ibyo akora. Nibatuzanira umutoza, nibatuzanira umutoza, iyi jezi narayihanaguye. Reba Apama so. Yakinaga neza. None arifata agakuramo Apama. Apama. Akaza kudefanda, nta kintu yatsinze. Aradefanda ibiki? Aradefanda ibiki? Aradefanda ibiki? Wari ugiye kuvuga. We ryari yagiyemo? We turashaka mu bicu. Ni mu bicu by'abakundana. Noneho n'abayobozi bacu b'abafana nabo icyo tubarega nabo nonaha. Abayobozi banyu. Abayobozi bacu bakuriye abafana barimo batoni kutubuza uburenganzira bwacu kuri stade. Twebwe twinjira muri stade twishyuye, banishyuye amafaranga ya moto, banishyuye n'itike yinjiza muri umutoza we. Tujya muri Rayon, twe tujya muri Rayon. Reka tuganire umwe kuri umwe, reka tuganire umwe. Wowe urabona ibyo byapfiriye? Icyakorwa ni iki? Murakoze. Njyewe icyo mvuga ku kijyanye n'ikipe yacu, ikipe twihebeye, icyo dushaka icya mbere ni uburenganzira, guhabwa uburenganzira ku ikipe yacu, kuko iyi kipe ntabwo ari iy'abaturage, ntabwo ari iy'umuntu ku giti cye. Ni ikipe kuvuga ngo ni iya gisirikare, abasirikare n'abaturage. Iyi kipe yashinzwe kugira ngo itange ibyishimo. Rero icyo dukeneye ni ibyishimo. Hariya ntitukajye kuvuga ngo abayobozi bacu batwirukankane. Mubonye namwe ukuntu abanyamakuru babaheje, bakavuga ngo nimugende, kandi twe twishyuye. Kandi icyo mugomba guharanira ni iterambere ry'abaturage. Iyi sitade yubatswe kugira ngo tubone ibyishimo. Rero icyo tuvuga ngo turavuga ngo kugira ngo umutoza ye kugirana ibibazo n'abakinnyi, kuba Shayibubu baratubeshye igihe batubeshyeye kera ngo Shayibubu ararwaye, Shayibubu ni muzima. Umutoza yagiranye ibibazo n'aba Binjeme. Binjeme twaramubonye, turamuzi ukuntu akina. Rero mu by'ukuri icyo dukeneye ni impinduka, impinduka, impinduka. Niba ngombwa bagarure Adili, niwe dushaka. Igira imbere, igira imbere tuvuge. Uyu muntu yarapfuye, ntabwo ajya akina umupira. Uriya mutoza yaraje amuvuna amaguru. Nibareke umuntu akine, bade turabazi. Aricaza abakinnyi nyabakinnyi. Uyu yatsinze APR, kugira bamuzane yari yatsinze APR, kandi arashoboye. Nibamureke akine. Niba Barafinda avunitse, nibashyiremo Yannick Bizimana. Iyi ni filime Baby ntabwo ibaho. Bajye bareka kutubaha ese umuterankunga ntiyigende. Bakwitande. Banyita Fonde Suracho. Mushumba igihe cyangwa utanga umuco, ariko icyo nshaka kubabwira, uriya mutoza yaje kubaza abafana ba APR baramudutumye. Uyu ni umwanzi uturana nawe, ugaturana mu rugo kandi utazi uwo ari we. Uriya mutoza sinigeze amurota. Uriya mutoza ni umureyo, babwize ukuri. Shayibubu ni umushyitsi dukunda. Hanyuma urakoze cyane, reka tuganire. Bijama nawe ni ibintu dukora. Byapfiriye. Byapfiriye wowe. Bahurika. Buretse byapfiriye wowe. Ndi kubona Gikondo. Byapfiriye. Kuva ku Gisozi babwira. Itangazo. Itanga. Banyarwanda, Banyarwandakazi, mbisubiramo, ubwo bavuze ko tutagomba kuvugira ku itangazamakuru, nibyo koko. Njye numiwe, nifashe ko ndanka mvuze n'uburyo mbivugamo. Nimba nakwitema akaboko, niba nakwica akaguru, nta muntu wabo nongera kuvuga. Ariko mureke mbabwize ukuri. Nyarwanda nawe sinzi izina ryawe ndaryo. Nepo mu bicu. Nepo dushime. Mu bicu wacu dukunda. Mureke mbabwize ukuri. APR kuva twafana APR natwe turi abana b'abasirikare, twavukiye mu basirikare, twabaye abasirikare, natwe twakoze amakosi kuva i Huye n'amaguru ukagera i Kigali uje kureba APR naryo ni ikosi. Nibyo. Ariko mureke mbabwize ukuri, turarambiwe, agahinda karenda kuzatwica. Umutoza ahangaha niho yaje kuruhukira, ahangaha niho mu buruhukiro. Ese umutoza ubu araza akicara akagereka akaguru ku kandi, bazi rya shyamba ryanjye nari nararetse kurigurisha kubera ko nateganyaga ko uno munsi batsinda basi nkaribayamo Imana, ndarigurisha kubera uriya mutoza atahe ngewe ndamuhemba yitahire aruhuke. Ego tubwire Igituma ibyo byose mbivuga, Ombolenga ni yakinnye. Ombolenga ni umukinnyi dukunda mu Rwanda hose, haba muri nationali, haba muri APR, no muri Afurika hose nta muntu n'umwe utamuzi. Barafinda afite ikihe kibazo? Rwigeme afite ikihe kibazo? Ibyo nabyo ndacyabiba. Njyewe ni Nyarwanda, n'ubu ndacyabisubiramo. Nyarwanda, mure mutuvuganire, mwebwe mugerayo. Ibyo nibyo nababwiraga. Ciao, ciao.